hashize iminota 12 indirimbo sikosa ya Kevin Cadette Pena Element ere yujuje miliyoni imwe ariko ibingi biko giti cyanjye ntacyo bivuze nta nicyo bitwaye mu missing guys ntabwo miliyoni ari urugero fatizo oya turareba ni missing guys ubu ngo kuza miliyoni imwe nta kibazo ariko ni mu gicingana gute oya oya none se ntago ari urugero fatizo ariko kigaragaza ko indirimbo ari hit Niyo njiyo kabisa. Eh ngo haraba pampe bifuza ko tuzajya tujya gukora ikiganiro mu rugo. Nanjye nagaruga mbere aravuze ngo byabiruko bikaze. Yasaba iki kugikorera yivu abantu babareba ndavuga ati wakishira muri finance. Ni ruca abana radio twayimura rwose. Naho bigeze. Salama afata ku mavuta na peacemaker na Marove Kerry ngo nbisome uko babyanditse ni Manibu. Mubumumbwire amakuru ya Negji the General Bro turabemera muri abasaza mu gakino. Nawe yibuze mu cyumba cy'amategeko. Negji the General ni mani buru umunya makucyana umufana twa gutyo. Ni umufana wa mani buru. Wa mani buru. Negji akora akazi ko kubaza hano muri ikagugu abaza imbaho n'umubaje. Yagiye kubaza imbaho. Ndashaka kuzamusura tukagana ari kuzibaza n'abaza. Uyu mwuga ashobora kuba yarawize igihe yari ari iwawa. Yego, ibi ni umwuga bigakunda kubaza. Ukora amashanyarazi. Inkweto rero arabaze ugomba kubyaza umusaruro ugeze aba yibereye hari akumbaho ngo banabafasha no kubashakira ubuzima n'ibikoresho ariko n'ikiro niba aremeye cyakajya kubaza ariko yibuke ko imiba umubaje w'imitima atagize gute ntabwo yiringanije tuvana musura niba bavuze mu cyumba halo vites ni salandstoa umeze neza oya nta muntu w'umugabo witabye ngo yi ubwo se umwana wawe yajya yitaba gute none niye yala bimeze bite makuru yawe takumamesa karame ngaho kandi amamesa kandi njye amazina yose ndayemera nimukagira urwikiye ku izina umpamagaye ndaryita ni amavuta yego onvese none njye amakuru nshaka kubabaza yego nshaka kumenya amakuru ya DJ Briane kuntu bimeze muri ino minsi Briane ewana Briane yaratizwe ejobundi kwanza urumva amaze kubatizwa none abantu barashaka kumugarura imihanda bari kumutamo yago yarifasha ruvuga ngo DJ Briane ngo nubundi ngo ntabwiza agira ngo kuko yaribagishije ni mwiza nabonyaga comment muri iyo video kavuga ati yago na uzabagisha umuhoga ariko ongera uririmbe neza bro ruseri ibyo neza ubwiza ubwiza buri asukurebwa n'umuntu Briane nawe akavuga ati njyewe aba bantu cyangwa se uwo musore izo energy drink zije ari uko narokotse nagiye muri Yorudani naho ubundi bari kwesanya yabahaye umwanya Briane wakera se n'umuntu ubundi mu mwuka nashaka kugira ikintu na kimwe cyo bwari ivugiye ati mfite ibyo ndi mu mfite pastor wambatije mfite umuryango mfite ari urusengero akoranye n'abo ushaka kugira no kufasha abana gusubira ku ishuri yego iyo nkuru nayo turaza kwigaruka urumva ko rero ibyo byo gutanamo wa be quiet bantu banje kubumva n'iby'agaciro welcome again ikiganiro cya mbere mu Rwanda n'abasesenguzi ba mbere mu Rwanda nitwa Dodos Nduwayo fata wowe humura anytime izasohoka kuri yellow paper
bitinde nawe umaze kuyandika rwose byaje bikuza his excellence naza kugira umuvugizi abiweze kandi atakamwe tutangira ikiganiro abiweze kandi uburyo Dikenzo yagizwe umuvugizi wa Museveni umuvugizi no muntu umujyanama wihari mita nikina ndababwira ati nimuzatungurwe namwe no kubona yellow paper yanditseho Sengabo Jean Bosco ahawe inshingano muri ministeri runaka zo kujya kuba umujyanama w'ibibi kino kiganiro cyavamo abajyanama muri showbiz kuko ntekiza kare twe tugaragaza ibintu bifatika bifite umumaro kandi ntekiza ko leta ikeneye bene abo bantu nabo umujyanama mwiza cyane ahantu birengeye na docteur acyumva bro none se atacyumva yakumbikiye ikindi ubushize byose yisegura tumaze kuvuga kuri ya gahunda docteur tuma twishima namugira inama rwose z'uru rubyiruko namwigisha amaslenge yose y'uru rubyiruko namwigisha amatechnique yo kwaccessing urubyiruko oya ndi umuziki watiribere kugira ageza gutse akeneye gushyira mu bikorwa imishinga migari nk'ubu ngubu docteur utuma twishima ikintu cya mbere nk'uko izina rye ribivuga niba ashaka ko twishima 100% yakagombye kwegera his excellence akamuganiriza ibirebana n'aba content creator akamubwira uburyo YouTube yakagombye kuba ifite icyicaro hano mu Rwanda tutakagombye kuba dukora ama YouTube abarizwa muri leta z'umwe za Amerika kugira ngo twiba abantu kuri ubu ngubu YouTube ni rumwe mu rubuga rugaburira urubyiruko no, benshi kandi benshi n'urubyiruko ariko kano kanya YouTube ntabwo iri mu Rwanda bro kandi bibasobanura bino bintu kubwira abantu ngo YouTube mu busese ni ukuvuga afata icyo ushatse kuvuga mu buryo bwa science cyangwa se nyine bufatika nuko iyo ugiye gufungura account ya YouTube location u Rwanda ntago tubamo muri system za YouTube ni ngombwa kuhitamo ibihugu biri registre cyangwa se registered cyangwa se byanditse muri system za YouTube muri kano karere ubwo harimo Kenya Uganda Burundi ntubamo Congo ntibamo utwifashisha cyane Kenya cyangwa se Uganda none na Amerika uzasanga bishobora gushyira Amerika cyane kubera ko Google nyiri YouTube ni yo muri Amerika none uko kuvuga ngo rero ko ntago dufite YouTube mu Rwanda kugira abantu babyumve neza nuko twebwe iyo giye gufungura YouTube ntabwo u Rwanda ruba muri system ya YouTube ntabwo batuzi kugira ngo abantu babyumve tujyanishije wenda nko mu mashuri iyo ikigo gifite wenda MCB ugashaka MCB kitayifite ushaka ikindi kigo uhita ubyumva gutyo umve ko nyine kuba YouTube u Rwanda ruta muri system twiyandikisha mu bindi bihugu bibamo none bituwa tunagurwa cyane ku musoro urugero ubu bigeze kuri 40% tax 40% ku muntu uri na new citizen biroshye cyane kuri leta y'u Rwanda yavugana n'ubuyobozi bwa Google kuko Perezida Kagame n'umwe mu badirazi sifite b'abahanga barenze bazi kudiringana na ba Mark Zuckerberg bari inshuti cyane byona bari kumwe abahirwe benshi bari inshuti ziwe biroshyuka cyane ko yabikiza ku meza mu gihe ari kutuma twishima yagaragaza umushinga na proposal n'icyo bizamara Perezida Kagame akabyumva ko Perezida ntabwo byose bintu yabimenya abafite abayahaye inshingano bakamubwira ati mu Rwanda aba YouTube badufite nk'igihumbi batanze akazi ku bandi bantu igihumbi n'urugero ufata akoresha abakameramani abarayitingi yarasetinze unkakazi harani bangara clips ifite abakozi 8 uhemba ku kwezi ngiyewe ni batatu numbaza n'umukameramani nange wa gatatu dufate ubwo nge nawe duhakaza abantu 10 abantu babiri natwe tukishyaho 12 kandi ubwo 12 muri mbugo ni 12 bahembwa buri kwezi ko ntawe urarikana ngo ntago twamuhembye cyane harabura konti ko tutabahembye none ufata abo bantu ngwaye n'urugero ukube abantu igihumbi ni miliyoni nka 10 na rero leta ivuganye na Google kuko Google niyifite YouTube nka product kavuga ati no 40% muca aba ba content creators muca inkoni zambo mace 20 andi 20 natwe wenda wacu hari ibyo basabwa bayashyiramo kuko twubaka igihugu hari ibyo dukora Google yabyumva kuko hari ibihugu bidasora kuri YouTube icyo ni kimwe ikindi ad nago tuzigira ad barazihagaritse izo ad nizo zituma kuri YouTube aho wakinjije nk'igihumbi cy'idolari winjiza 300 andi akaba yabuze kubera ko umuntu uri kura content yawe nta publicity yabonyemo nkuko tukora isibora dufite ama publicity arenga 10 y'abafatanyabikorwa
aya mabuzadahari ntago twahembwa nk'abakozi ba ISIBO ntago ibikoresho byaboneka hita ubyumva nka YouTube uvuge ngo niba urebe ikiganiro cyafata clips operation yakoze kuri sikosa isaha igashira nta ad nimwe ukwepye ntago azinjiza amafaranga nk'ay'umuntu uri mu gihugu gifite ama ad kuko ad n'abashoramari baba baragenewe amasezerano na YouTube bakamamaza muri video none abantu bari muri location ishobora kugura ama product ya ama iPhone n'izindi product nk'izi mikoto y'ukoroza audio technica ukaba wajya kugura kubera ko wamamaje nk'uko dukora publicity ya luxury yo ya Norvège cyangwa se ikinamba autoserve nabo bari abantu ramo publicity iyo yo video itarimo publicity injiza amafaranga make cyane kuko nta kintu buri bumarire YouTube byo rero ni leta yabikora igaragaza imyenda n'imenyetso urebe urubyiruko kuri YouTube mu Rwanda abantu bahawe akazi abantu bakikuba nk'ishuri igihumbi kakazi turira mu Rwanda kakaba kabonetse nta kintu leta ishoye usibye nyine diplomasi yo nyine ngayo nguko byanze bikunze utuma twishima nyine kari umushinga munini kabisa ni umushinga tumuhaye agomba kutugereza ibukuru bakareba uburyo iyi YouTube kabisa yazanwa mu Rwanda twakire mugenzi wacu DC Crema nawe numwe mu basesenguzi bakomeye cyane by'umwihariko kuri izi mbuga nkoranyambaga iyo bigeze kuri YouTube ukayinjira muri settings zose arazumva neza cyane kuri musanze turimo tuganira ku kintu kimwe ndimo mbwira abantu ngo mu Rwanda nta YouTube haba ariko nanone abari kutwumva bari kutureba kuri YouTube ntago bakeka ko fata ku mavuta yasaze ni gute YouTube taba mu Rwanda kandi ikiganiro ISIBO radar kiri live kuri YouTube ahangaha right now ibyo bintu bikorwa gute bitandukaniye uwo mushinga uramutsuje YouTube kaza mu Rwanda byafasha iki kuba content creator harimo aho ngaho icyo gisubizo mbaje kubasuhuza icyo gisubizo cyo kugitanga mu buryo bubiri butandukanye YouTube kuba yemerewe gukorera mu Rwanda kuko mu buri yago mu mategeko mpuzamahanga buri yago ngo hari n'uburyo ki udashobora kubaninga indirimbo mpuzamahanga hari amategeko buri uba wishe YouTube rero ni platform imwe mu ma platform agiye atandukanye yemerewe gukora ku butaka bw'u Rwanda ariko nta ofisi tuhagira nyirizina ikitaba mu Rwanda ni kitwa monetization cyangwa se uburyo bwisumbuyeho kuri YouTube nk'iyi tubona ikagwe nk'urugero YouTube iyo uyifunguye ukayirocatinga mu Rwanda na hari ama future ya YouTube nyirizina utagiraho access harimo niyo ngiyo ya monetization bigusaba kwirirocatinga ukikura mu Rwanda ukishyira nko mu kindi gihugu runaka ejo nibwo nabahaye urugendo avuga nka YouTube channel yanjye irirocated muri United Kingdom mu gihugu cy'Ubwongereza kugira ngo nemererwe kuba nagira access kuri future ya monetization sina YouTube gusa n'izindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook Facebook harya niyo ya WhatsApp na Instagram cyo bita Meta na Instagram biri muri Meta zose nazo ntago hari ama future atemerewe gukoreshwa mu gihugu cy'u Rwanda ariko YouTube nka platform nyine yingi yisanzwe yo mu Rwanda irahari cyane n'igihugu cy'u Rwanda kirimo kuba why create ngira account and then ukavuga ko ariho uri mu Rwanda byose biremera ikitemera nuko utafite access ku ma future agiye atandukanye nka monetization nyine natazeho urugero ndetse nandi yo ku accessinga futures zisumbuyeho ngayo nguko rero bimaze kuba saa 12 zuzuye neza cyane mu kiganiro ISIBO radari ariko icyo ngicyo cyo no kugitangaho iyo ni ingingo ndende twagiraga ngo ministre utuma twishima dufashe kuri kino kintu kabisa muri iyi manda y'imyaka 5 ari ibintu maze ibyo ngibyo birenze utuma twishima kuko buriya kugira bijya muri ministeri muri y'ubanyi n'amahanga bikaca muri minafete ya ariko tugirana na Ingabire.
bizahera kuba afite ikibazo reka ngusobanurire utuma twishima hagarariye urubyiruko kandi urubyiruko redi n'ubu ngubu ruri gukorera amafaranga hari abashomeri benshi ariko urubyiruko kagaye n'ubwo rufite ubushomeri igice kinini cyane n'icyo bashomeri ubuhanzi kandi aba YouTubers babangamira benshi n'urubyiruko aba YouTubers yes nizo nshingano za mbere ntabwo urubyiruko rwakwishima ariko udafite akazi ntabwo urubyiruko rwakwishima ariko udafite akazi cyangwa ntabwo urubyiruko rwakwishima ariko udafite akazi cyangwa ntabwo urubyiruko aho ngaho ahantu bihuriye no kuba YouTube yaza mu Rwanda kuko ubu ngubu already urubyiruko ruhari ruyakoreraho amafaranga urayakorera ndayakorera fata arayakorera ntabwo ariyo yakabaye akorerwa kuko nta handi dufite ariko amafaranga no kuyakorera nubwo yakorera ntabwo ari urubyiruko ngo nta kintu gihugu kibonamo ni urubyiruko urumva aho ngaho harimo bizava kushinga abantu bari gutaka rurasabirayire bayitse rura izahabwa ku bibazo wowe reka twebwe icyo tureba akuba ku mushinga iyo perezida avuze ku nsengero ntagaruka ariwe biba byahereyeho biba byahereye hasi ni ukuvuga ngo rero hano urubyiruko nirwo rufite ikibazo nibo benshi nta kibazo afite n'umushoramari ntabwo ari nkawe ntabwo ari nkawe ntabwo ari nkawe areburira ntabwo ari nkawe ariko turiho umubare munini cyane ariko ikintu turiho ni iki sura yutube ariko bo ntibagamije gucuruza twebwe turebera urubyiruko bari nayo ariko bo ntibagamije gucuruza barabigamije bari abafite ingengo y'imari ya leta nabwo birimo bari abafite ingengo y'imari ya leta bakeneye umubare munini cyane ubabajwe nabakeneye inyungu yabo ubuvugizi buzaturuka kwa minisita ntabwo urubyiruko ariko rukoresha YouTube ntabwo rurazaza mva ikibazo cyawe nyine baretse gusobanurira ntabwo urubyiruko ariko rukoresha YouTube icyo turacyemeramo babandi bandi nabo rero bakeneye izo inka ntabwo bibareba oya birabareba ugeze Rwanda Revenue oya nyine oya polisi nabyo birabareba Rwanda Revenue ntabwo yari ntabwo birabareba ariko nyine ntabwo yabireka ariko amafaranga yakeneye ntawanga ibyiyongeye ariko ntabwo yarira nkanjye ese twarira kimwe kuko we jadowe nubwo YouTube yaba itariho ntacyo bimureba ni umushoramari warenze ubuhumbero ariko ntabwo yayanga ariko ntiyarira nkanjye ntabwo yayanga amafaranga ariko urabanza ukareba ikibazo aho kiri rero ikibazo gifite njyewe nyakwigendera ntabwo njyewe wa mushoramari niyo mpamvu minisita agomba kubitekinga n'inshingano ze kuko reka inzego zirakorana oya wowe inzego zirakorana minisitiri nakora minisitiri nakora n'ubuvugizi na kindi kintu ngira ngo ikibazo kuba YouTube idakorera mu Rwanda ati zirega mu Rwanda mbere guhera ku itariki makumyabiri mbere zaranze ari zihari imana zakupwe tugiye muri guma mu rugo mu kwezi kwa gatatu zakupwe ku itariki 19/2/2021 nibwo zakupwe ibyo ngibyo rura ntifite access n'ose ubundi zakupwe bibashingiye ku kibi bigendeye ku kibi ntabwo wamenye wabibye ntabwo batubwiye impamvu ntabwo babibye biri hejuru cyane kubabwira ngo rura niyo ifite access ku minara dukoresha mu Rwanda kuko reka nkubwire impamvu ni uko iyo wirilocate inzu ugakoresha VPN ugahita mu Burundi cyangwa ahandi hose urazibona ibyo ngibyo rero ni ikibazo cyane kuko minisitiri uzahanaziramo reka ndabikubwije wowe banza uvuge kerema uzahanaziramo se urahita usanga niryo jambo rirenze kuko nabwira ruba izabyumva kurushaho bwawe na etapi inzego zirakora na kerema inzego ziruzuzanya kubwira muri iyi forumu azi nicyo kibazo dufite ubu ngubu si cyo ni icy'imisoro ya misoro ntabwo hano mu Rwanda birazo nyine ariko birakenewe imisoro usorera leta zunze ubumwe za amerika nyine ndimo ndakubwira gute usorera leta zunze ubumwe za amerika ariko turabizi nyine gute usorera leta zunze ubumwe za amerika abaha amasezerano icyitwa agowa akitwa agowa urakizi ikitwa agowa urakizi ibyo bintu leta se niyo yadukorera ku bintu cy'abana agowa ntayo uzi agowa ntayo uzi bajya basona babyita gusonera nyine ni diporomasi none se iyo si bizinesi iyo turi kuvuga nyine ntabwo ari bizinesi iyo bizinesi urimo kuvuga ntabwo ntabyo kureka iyo si bizinesi si bizinesi yutube isa n'iremereye kurusha imyenda yazaga yagowa ni ukuvuga ngo u Rwanda amasezerano ufitanye na amerika muri bizinesi yemera ko umuturage mu gihugu kimwe bizinesi akoreye adasoreshwa
kabiri kindi gihugu ariko iyo bigeze kuri YouTube YouTube harimo n'ibi no muri YouTube urabibona akagubye kunabize hamwe kitwa US Tax Treaty. US Tax Treaty ni ibihugu 11 muri Afrika harimo ibihugu bibiri byo mu majyaruguru byo mu Barabu ndetse na South Africa kubera iki rero tutari muri ibyo bihugu na Afrika ye ni Afrika ye tutari muri ibyo bihugu ni cyangwa turi gutse ibyo turimo kuvuga ibyo turi gushingaho nta kidashoboka Clement nta kidashoboka nta kidashoboka kuri YouTube tukibura impamvu bigoye ibyo bihugu bitatu byo muri Afrika Amerika ifite ikintu ikurayo habira ahubwo bakoreye amapeteroli n'ibiki na Afrika yepfo na Nigeria na Tunisia n'ibirabitatu n'ibira bitatu ni Tunisia Algeria na South Africa ibyo rero bitandukanye na biriya bihugu biba muri ago uri kuvuga ibyo ni bya US Tax Treaty ni ibihugu Amerika isonera bitewe n'inyungu nabo baba ni treaty nyine ni wini wini iyo ni diplomatic kelemana natwe diplomatic atwa iyo ni dirumani twebwe se nta nyungu batugiraho iyo ni dirumani twebwe gutinda ko nta nyungu yatugiraho natwe ayishaka bayibona batugiraho ayishaka bayibona bitewe n'uko bagiye kuri center yaka karere bitewe n'uko baganire bari za nyungu kurusha Algeria bitewe n'iyo nyungu bashaka ari twa tourist strategy bitewe n'iyo nyungu bashaka zivyo bitwa iyo strategy nyungu iyugirani aho yicyo bigenda umuntu uri muri Turkiya nawe hari ibintu yanditse mushobora kwifashisha ari muri taxi yanditse ati hello guys ndabasuhuje cyane mbakurikiye ndi muri taxi ntanze comment kubijyanye na YouTube kubera location yaho tuba ureba video za YouTube ads zicamo cyane ahubwo kugira ngo bazafungurire abantu ama ads mu Rwanda bazakangurire n'ibigo by'imari mu Rwanda byamamaze kuri Google Ads kuko buriya nko muri Amerika ama company yaho yabonye ko kuba video zo mu Rwanda ntacyo zimaze ubuse wa kwamamaza nka McDonald's muri ads umuntu uri kureba Papa Sava azabibona ariko ntago azakonsuminga product zayo niyo mpamvu mwungari aho ngatararengaho ads ushiramo target yawe niyo mpamvu McDonald's itagetinga abanyamerika niyo mpamvu na muri Amerika ariko nyine kuri warazihuze ngo KFC iri hano KFC akawanze hano burumva niyo mpamvu nka za MTN burarirwa cyangwa se Airtel zemeye kujya zikora ama ads na Google kuri YouTube byagira akamaro kuko YouTube yakwinjiza kandi abareba ads zaba zihuye n'ibyo bakonsuminga rero YouTube yafunze ads kuko yari iri guhomba bitewe na ads z'abanyarwanda babona naga byarangirikaga bindi nago mbere yariko byavuze nabyo biri mu AdSense ntaga ari YouTube gusa kuko yasica hano henshi no mu nkuru no mu nkuru babiri no mu nkuru zose rero kuba iyo targeting yo uyo haba icyo bita Google AdWords icyo ngicyo yo creating account wowe ubufitemo nka konti ugashyiramo amafaranga Aida ushobora gucuza inga akaba yava kuri AdSense yawe Google AdSense yawe mukwe wakoreye yenda kuri website cyangwa kuri YouTube cyangwa suka yashyiraho ku ikarita yawe iyo uhisemo rero ntago bagutagetinga ngo bakubwira ngo urajya kuri YouTube cyangwa urajya kuri website wowe uhitamo igihugu urashaka ko ads yawe izarichinga abantu mu kihe gihugu ariko ari kintu navuze cy'ingenzi kampani zo mu Rwanda sije ads zari ziriho barabikora ariko si zose barabikora izi kampani ni zirabikora izi kampani ni zirabikora ya betting hano mu Rwanda zirabikora cyane genda zirabikora bro cyangwa urebe ayoba na ayoba ayoba ni ariko ayoba na gari yo mu Rwanda barabikora sibyo ko hari umuntu ugeze kumi ariko nibyo nibyo hanze nibivugo umuntu ugeze kumbwira arambwira ngo babifunze nibivugo ibyo ngibyo nta makuru bafunga amazi ahamye mbifiteho ngo babifunze bazi yuko bagiye gufunga monetization mu Rwanda baribeshya and then kuko ryagiye muri kimuri ya mwaka muri uko ko kumbuga nkoranyambaga nirwo bayidamanje bari basaze bakarasira babageze mu Rwanda kukubwira ni ibivugwa nawe ufite ibyo wumvise hanyuma bavuga ati reka tuce intege aba YouTuber kuko bazaho bagiye gukoreraho amafaranga YouTube tubanze tufunga icyo cya AdSense mu Rwanda hanyuma nibabura aho amafaranga bazatuza babifunze rero basanga ibyo zizabari nazo zirinjiza ku buryo se rero ni amakuru y'abamotari aya motari yari kuri muhanda nari kuri street iyo ngingo ubwo ngubwo abo bireba bose bakurabire
twebwe icyo twifuza ariko icyo twavugaga umuvugizi umuvugizi akuba ku mushinga akarereretinga bo bireba bose tukareba ko iki kintu cyakemuka rwose kubera ko YouTube imaze kuba imwe muri products zitunze abantu benshi cyane hano mu Rwanda cyane cyane urubyiruko kandi urabizi igihugu gikirajwe ine bavuga ko inshinga cyangwa gushinga kirimirimo urubyiruko.